Yes, reka tubasuhuze, tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza aho muherereye hose mu bice bitandukanye murimo abari mu Rwanda, abari mu mahanga, hirya no hino aho muri hose ku migabane itandukanye. Twizere ko mukomeje kumera neza mu byo murimo, abo bitameze neza ubwo ni ukwihangana ni ko ubuzima bumeze, ariko ni ukwizera ko byanga bikunze ngo mu minsi iri imbere biri buze kugenda neza. Uyu munsi rero nk'uko mugiye kugenda mubimenyera, tugiye kujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye, aho tuganira n'abantu batandukanye bari mu ruganda rwa muzika, ariko nanone si muzika gusa, abantu batandukanye bafite impano zitandukanye. Uyu munsi nifuje guhera inyuma ngo mpere mbasubize inyuma. Ndabizi ko abantu benshi mudukurikiye, uyu mugabo muri kubona kuri screens zanyu ntabwo ari ubwa mbere. Niba warakurikiye muziki kuva muri 2007-2009 kuzamura gutyo, uyu mugabo ushobora kuba umuzi, ndetse n'indirimbo ze warazibyinnye nyinshi zitandukanye, foto n'izindi nyinshi. Yitwa Kizito. Kugira ngo mubone ntabwo byari ibintu byoroshye, kuko nagombye gushakisha hirya no hino ariko biza kurangira mugezeho. Kiz, tuguhaye ikaze kuri chano yacu kuri uyu munsi wa none. Amakuru yawe? Amakuru ni meza, murakoze kunyakira. Haraciye igihe kinini cyane tudahura, ariko byanshimishije kuba mwantumiye mu kiganiro cyanyu. Yego, abantu benshi baburanya kenshi bakunda gutangira ngo ko wabuze. Reka ntangire nkubaza wowe ko wabuze, ko twaburanye. Baraburanye nibyo. Haciye igihe umuntu ataboneka, noneho hajemo n'ibya COVID-19, abantu bamera nk'ababuranye. Ariko ndahari, ntabwo nigize njya kure. Ndi hano muri Kigali, nkaba ari naho ndimo gukorera muri iyi minsi. Yego, natangiye mbibwira abantu ko Kiz turi kumwe kuri uyu munsi wa none ari umwe mu bahanzi muri bibiri kuzamura 2007-2009-2010 wari ufite indirimbo abantu benshi bagiye bakunda nyinshi cyane zitandukanye. Turi bugende wenda tuzijyaho mu kanya mbere y'uko duhura. Hari ubwo mbwire n'abantu badukurikiye, mushobora kujya kuri chano ye. Hari playlist iriho nahoze numva, ariko wahujije rimwe, niba ari nka compilation, ariko indirimbo umubumbe w'indirimbo zanjye zose nyinshi, kugira ngo ifite isaha n'igice amasaha abiri. Hari imwe muri zo numvise nanjye ndibuka ibintu byinshi. Indirimbo wakoranye na Uncle Austin, yego, uvuga ukuntu Kigali byanze rwose. Ni indirimbo twakoranye na Austin yitwa Nzagaruka. Yego, ariko abantu benshi bakunda kwita Icyanyweye mu cyaro. Yego, twayikoze mu mwaka w'2010 ngira ngo. Ndumva ariho twayikoze. Ni indirimbo yavugaga ku buzima bw'umuntu uba waravuye mu cyaro akaza mu mujyi. Yagera mu mujyi akagenda abona uko abantu babayeho, akabona uko bagenzi be babayeho, iterambere, abari gushaka, abari kugira gute. Akajya avuga ati uko bimeze kose naje mu mujyi, hari ikintu naje gushakisha. Umunsi nzaba nakibonye no nzasubira iwacu noneho ntuje ntekanye. Mbega ari indirimbo isa ibwira nk'abantu kudacika intege, niba winjiye mu kintu ukagerageza kukigumamo mpaka kigikunze. Yego, aho rero nkuboneye ubu ndakubaza ibibazo byinshi bitandukanye kuko nibwo nkubonye. Ariko birashoboka ko bimwe ndibukubaze n'abantu badukurikiye bashobora kuba babyibaza. Umuziki waje gusa nk'ubuzi, mbivuze ntabwo naba mbeshye. Yego, byatewe n'iki? Umuziki nakoze imyaka igera nk'umunani, imyaka umunani ijya kurangira ndawuhagarika. Ndawuhagarika ariko nkuhagarika atari ukuvuga ngo nashaka kuhagarika njyewe ku giti cyanjye. Gusa nuko hajemo kwinjira mu bundi buzima, hazamo ibintu byo kujya mu kazi. Nyuma yaho nza no kujya no mu bucuruzi. Nicyo navuga cyatumye umuziki umera nk'aho ugiye ugenda gakeya cyane, bituma umuziki nkuvamo nerekeza mu bindi. Ubwo rero umuziki navuga ko navuyemo neza bwa nyuma mu mwaka w'2013-2014 gutyo, nibwo nahagaritse gutangira kujya muri studio kuwukora.
ariko ntago byambujije nundi gukomeza kukurikirana na nyuma yaho narawuvuyemo nakomeje kukurikirana nagiye mpabye inchingano yego mu marebo nagiye nkorana nabanzi batandukanye kuburyo ku giti cyanje nshobora kuba narahagaritse kuririmba ariko ntago nigize mpagarika umuziki mu buzima bwanjye yego ngira ngo turi buze no kubijyaho kubera ko uri umuntu nkunze kubona ukorana bya hafi ndetse unasupportinga cyane cyane abahanzi bo muri Incredible ya Bernard ngira ngo ukinarimo hari nabo icyo gihe nubwo nawe wakoraga umuziki wafashaga barumuna bawe ariko mbaze nkubaze kureka byaroroshye nubwo wenda byari bitewe n'ubundi buzima wenda ugiye kwinjiramo kureka umuziki ntabwo ari ikintu cyoroshye umuziki kureka byose inyana namera ko umuziki umuntu ashaka kureka ngo anabishobore ko ni ibintu iyo wabyinjiyemo uhora ubona bigukurikirana ntabwo ari ibintu navuga ko kureka wenda kureka nka show business ibyo birashoboka kuko buriya hari ikintu cyitwa umuziki hari na show business show business navuga ko ari nk'urundi ruganda rwegeranye cyane n'umuziki narwo biba bimeze nk'aho iyo birimo abantu benshi barabyitiranya ko uri muri show business ashaka kuba arimo gukora umuziki ari abantu bari muri show business badakora umuziki rero akenshi abantu bari mu muziki akenshi biba ngombwa ko bakorana show business urumva rero iyo uhagaritse show business abantu bose bahita babona ko wahagaritse umuziki bikanagendana n'uko nawe ubwawe muri navuga mu mikorere y'umuziki nabyo hari ibyo ugabanya kubera show business uba wayihagaritse ko ni ibintu bigendana cyane navuga ko ntago ari bimwe ariko ni ibintu bigendana iyo ufite kimwe kindi biragendana yego ntago rero ari ibintu byoroshye kuva muri show business bwa mbere na mbere kuko niyo ubanza kuvamo mbere yuko uva mu muziki kuko ubufite navuga nka brand ni nko kuvuga nagwa nk'urugero ni nko kwavuga ati mfashe ko kakora nyivanye ku isoko ni nko navuga ngo mfashe wenda tuvuge nka Primus no rugero unyivanye ku isoko ni brand show business cyane ijyana kuri brand kuna abantu barakubonye uburyo bakwakiriye mu bitaramo uburyo lifestyle yawe bayikurikiranaga umunsi ku munsi uburyo ubayeho uburyo witwara show business rero navuga ko ayo nahagaritse mbere nyuma ngenda n'umuziki ngenda nkugabanya ibyo byo kujya muri studio ibyo byo kujya mu ma concert ntago ari navuga mu nkomundi miza mahanga transition ntago ari transition yoroha ariko ni transition ibigomba kubaho mu buzima nko kumuntu umwe ava mu kintu akajya mu kindi ubuzima nabwo niko bumera ari uva mu kintu kimwe ukajya mu kindi kuri nge ntago byanyoroheye kuko byari ibintu bibiri bitandukanye kuva muri music na show business injira muri mu kazi gasanzwe akazi imirimo isanzwe n'ubucuruzi ntabwo ari ibintu byanyoroheye kuko n'abantu bwabyo kugira ngo babyumve bibafata igihe ntabwo ari ibintu abantu babyuka umunsi umwe ngo babyumve ariko uko imyaka ishira bagenda babyumva yego abantu se nk'uko ubivuga batabyumvise kugeza n'ubu ntabakikwishyuza bakakubwira batari kutagaruka nibyo nkubwira nyine ibyo nkubwira iyo wakoze ikintu uko byagenda kose hari amateka kiba cyarasize yego hari ikintu abantu baba bagutegerejeho wenda baba batekereza wakora nkatwe dutangira umuziki urabona abantu benshi twatangira umuziki abenshi n'abahanzi bakomeye mu Rwanda hari igihe bakubaza bati se wowe kudasohora indirimbo ko mucuti wawe afite indirimbo nshyashya hari igihe undi akubwira ati bite kutari wubaka inzu kutari warongora mbega ni ibintu bagenda bakompara utaragura imodoka n'ibyo bya show business bigenda bigukurikirana twa tuntu duto na duto abantu baba barabonyeho abahanzi bagenda bakomeza bakubaza bati bite kanaka ko afite album kanaka ko afite iki barabikubaza ntabwo byabura ariko maze kumenyera uburyo mbaho ubuzima bwanjye uburyo ngenda mbyumva ko navuye muri kimwe nagiye mu kindi ntabwo ugitekereza kuzagaruka nubwo n'ubundi uvuga ko utajya ubyemera ko wabiretse burundu umuziki kuba kugaruka icyo bita comeback comeback ni ikintu gitegurwa nk'uko winjira utegura kwinjira mu muziki comeback irategurwa ntabwo ari ikintu ubyuka mu gitondo ngo uvuge ngo ndaje cyangwa kuko runaka gishaka ngo uvuge ngo ndagikoze hari aba producer benshi abahanzi batandukanye bamwe na bamwe abo twagiye dukorana
bajyaga bamagara bakanabimbaza bakambaza nk'icyo kibazo mbajije akambaza bite ufite izihe gahunda uraje ngwino dukore ku bwanjye nge numvaga abenshi bagiye bamibaza mu myaka itandukanye ariko ku bwanjye numvaga igihe kitaragera n'ubu ngubu mba numva igihe cyo kugaruka kitaragera ubwo nikigera ntekereza ko ari ibintu nzabahamagara nkabibamenyesha ko hari amaproje yo gusubira mu muziki ahari ariko ubu ntayo reka tuganire neza tubwizanye ukuri kenzi ntabwo impamvu yo kuba wenda uvuze uti reka mfate icyemezo mbe nsa nk'uhagaratse nanone nshobora kuba yaratewe n'uko amafaranga cyangwa se ibyari biri kuvamo bitari bihagije wenda uvuga uti ntabwo wenda biri kuntunga cyangwa ntabwo biri kuvamo umusaruro niteze ntabwo nayo iyo ishobora kuba imwe mu ntandaro va mu muziki ntago navuga ko twari turi kureba inyungu cyane igihe navire mu muziki ntago twarebaga inyungu cyane nk'uko mbibona muri iyi myaka yego muri iyi myaka no kuvuga iyo uhamagaye nk'umu producer itakubwira indirimbo nyikorera amafaranga runaka yego iyo umuntu agiye kugushyira wenda nko mu gitaramo cye muri iyi minsi ko ndabikurikira haba ari inyungu runaka ntabwo gushyira mu gitaramo uko yiboneye haba ari inyungu runaka gutegerejeho ngewe rero igihe nakozemo umuziki kiratandukanye cyane n'icyo uyu munsi niyo mpamvu no kubisubiza kugira ngo abantu babyumve neza hari impamvu zimwe zituma uva mu kintu ujya mu kindi nazo zirashobora kuba zihari z'uko hari ibintu bimwe byagiye binshi intege wenda navuga mu ruganda muri rusange rwa muzika bigatuma ngenda ngabanya imbaraga nashyiragamo nk'ibiki byaguciye intege wenda watubwira kugira ngo abantu banabyumve ibintu urabona iyo ukora music ukorana n'abantu benshi batandukanye hari itangazamakuru hari abapromota aba batuma abahanzi bazamuka hari abaproducteri mukorana indirimbo ku munsi kugira ngo amaproje abonekere igihe kugira ngo mukore indirimbo iva kure ntabwo indirimbo iza gutya indirimbo iva kure isaba ujye muri studio inshuro nyinshi witunganye ubone umwanya uhagije yego rero akenshi iyo ubona ibintu bitari kugenda neza muri iyo mikoranire n'abo bantu hari igihe nawe ubwawe ushyira imbaraga mu bindi icyo cyarabaye mu mwaka w'2012 ni naho za gumaguma zari zitangiye ukajya ubona ukabona amaproje menshi aragenda gahoro aragenda gahoro kandi ufite ayandi ma opportunity ahandi ari aho mu bucuruzi ari aho mu yandi ma company nayo afite ibyo agutegerejeho skills runaka ugomba kubaha ukagenda bimwe ubigabanyamo imbaraga ibindi ukazongera icyo navuga nibuka cyane cyaducaga intege cyane ni imitegurire y'ibitaramo ikindi cyagiye kiduca intege cyane ni itangazamakuru navuga imikoranire hagati yacu n'itangazamakuru byagiye biduca intege cyane ukabona harimo ibintu navuga byo guhimana cyangwa byo gushaka gusubiza abantu inyuma cyangwa waba wanageze hejuru kuko nkanjye nagize amahirwe ngera hejuru waba wageze hejuru ukavuga ati saha hejuru ngeze niho nshaka ukavuga ati ahubwo niyo nigumira hariya mo hagati ukabona hejuru hari ibibazo byinshi cyane kurusha hahandi hasi hari ibibazo byinshi ariko ibyo nibuka cyane ni ibyo imitegurire y'ibitaramo abanyamakuru imikoranire hagati y'abahanzi n'abanyamakuru navuga ko abafana bo nta n'ikintu mbashinja kuko baradushyigikiye ku rwego rushoboka rwose abafana imiryango yacu yagiye idushyigikira ibyo nabyo bituma umuziki harimo ibintu bimwe ugenda ugabanya ukerekeza mu bindi ariko ikintu nishimira ni uko wenda byatubayeho ariko mba mbona bigenda bigabanuka mba mbona ibyo bibazo uko bimeze kose bigenda bigabanuka hari igihe biba ngombwa ko abantu bamwe babe sacrifice kugira ngo ab'imbere bigende neza imikorere ubu mba mbona iri mu murongo kuko niri mu murongo haracyarimo utubazo natwo wenda twaza kutuganiraho ariko navuga ibintu bigora umuhanzi by'ibanze ntabigihari yego wabwiye ko n'ubundi ugikurikira umuziki wenda tujye tunabijyanisha n'aho wari ugeze iyo uri kureba muri barumuna bawe baje muri muzika nyuma y'uko wenda wowe ubaye nk'uhagaritse ni bande usa nk'aho uri proud yabo ku iterambere bari kugeraho ukurikije uko bihagaze ya ego nibyo ni ikibazo cyiza urabona ndangije muzike muri 2014 hari abahanzi benshi nabonaga around nkabibona ko
bari kugerageza gukora ariko babuze amahirwe yo kwinjira. Na urabona umuhanzi yakiri mushya bakeneye imbaraga zimupushing agakora cyane. So uwo nibuka cyane ni Bruce Melody. Bruce Melody yinjira mu ruganda, nari urumva nari mpari, ariko nawe yarahari. Ariko ari wa muhanzi nyine ubona ari hariya ku ruhande, ukabona nyine nawe biracyagoranye, ko urumva na competition natwe ubwacu ntabwo yabaga yoroshye. Ariko naramubonaga. Nyuma na guma zitangiye bamuha amahirwe yo kugenda afasha abahanzi, agenda amenyana n'abantu. Iyo niyo generation ya mbere nibuka mu bankurikiye. Harimo Bruce Melody, undi nibuka kariyeri ye nabonye itangira nkabona irazamutse, nubwo byafashe igihe. Ni Social Mula. Social Mula nawe muri iyo myaka yari aho hafi, ari kwaka ubufasha, ari kwaka ko abantu bamusunika. Impano ye ikamenyekana. Ntabwo bose mbibukira rimwe, ariko bagiye bakurikirana gutyo. Habanje Melody, haza Social Mula, nyuma haza Eva Buravan, nyuma hagenda haza n'abandi benshi bagiye baza bavuka. Buri mwaka ubona ko havuka abahanzi, ariko umuntu mbona kabisa wa fightinze ni Bruce. Bruce yarafightinze kubera ko urumva hari muri Demir, kuva Demir dis naramubonaga, Demir 11 mwumva gutyo, mubona mu bitaramo ari gufasha abahanzi. Ariko urumva yarafightinze kuva nko muri Demir 12, rero 6 yatangiye kwigira muri Demir 20. Urumva rero ni ikintu umuntu yishimira kubona ari umuntu warwanya intambara akazamuka avuye hasi from nothing. Yego. Hanyuma muri iki kiragano nakwita wenda nkagishya cy'uru rubyiruko narwo ruri kugenda ruza, turaza wenda no kubijyanisha na Incredible wenda aho wavuye. Sinzi niba mugikorana urambwira, ariko babajure ni bashya nabo bari kuza, ni bandi ubona nibakomeza neza nabo bishobora kuzaba byiza mu minsi iri buze. Iyi myaka ibiri ishize habonetsemo abastar benshi benshi cyane, abahanzi bashya bafite amahirwe. Ntago navuga abo muri Incredible abenshi kubera twagiye dukorana ndabazi. Ko imyaka yagiye isimburana bagiye bazamukana, abo nka Davis yarazamutse cyane. Ariko nawe ntago ari ibintu byikoze, ni ibintu bimaze hafi imyaka irenga itanu ari gukora. Nawe ni umuntu wakoze cyane, urwego agezeho murarubona. Harimo abahanzi nka Kevin Kidd. Kevin Kidd nawe ari muri Incredible, nawe ubona ko ari ku rwego rwiza. Nko muri Kina Music harimo Nel Ngabo, Bygol. Ni abahanzi bashya beza bafatika. Mfite abahanzi benshi bashya sinanabarangiza. Hari n'abandi bakoraga ariko batamenyekana, nka ba Syntex barakoraga ntibamenyekane, ba Mike Kayihura bari bahari ntibamenyekane. Ariko ugenda ubona ko imyaka igenda ishira baramenyekana. Kubibukira rimwe ntabwo ari bari ibintu bigoye, ariko bose ndabazi. Hari nko muri uyu mwaka ngira ngo wabonyemo harimo umuhanzi mushya witwa Confi. Umuhanzi deja buri muntu wese uri mu ruganda ahita amubona ko ari kuri Spotlight. Ariko akagenda afashwa na bakuru be, Gabiro yagiye amupushinga. Ni ikintu gikomeye cyane. Yego. Harimo abahanzi rero benshi bashya. Ntago nabarangiza ko ni benshi ariko bafite amahirwe yo gukora. Yego. Rero bari mu murongo mwiza, bari gukorera mu ruganda rumaze igihe kinini cyane, rurimo abantu kandi bafite uburambe. Mba mbona ari amahirwe yabo yo kugira ngo bakore umuziki uva ku rwego rumwe ntugume mu Rwanda ahubwo ukagera no ku rwego rwa Afurika. Hanyuma reka dusubire inyuma. Umunyamuziki wese hano mu Rwanda by'umwihariko wakoze umuziki muri kiriya gihe, umuntu yavuga ko ibintu byari bigisa nk'ibigoye cyane, wanabitubwiyeho, ntabwo iyo muganiri yabura kukubwira imvune yaciyemo. Hari n'indirimbo yigeze gusohoka ngo imvune z'abahanzi. Imvune z'abahanzi. Nk'iyo wenda wahuye n'inshuti cyangwa se abandi bantu muganira ku muziki wo muri kiriya gihe, mu gihe nawe wenda cyawe wari uhari uri aho mu Ruganda, nibihe bintu bitajya na n'ubu bitarakuvamo, utajya wibagirwa wagiye ucamo uyu munsi wadusangiza, kugira ngo abantu bumve. Niba yarabonaga videwo y'iriya ndirimbo, ngira ngo hari amavideo amwe narebye nkanjye niyibukije yawe, harimo ayakera wenda atakigaragara neza, ariko harimo indirimbo zo muri kiriya gihe wakoze zishobora no gukompeta n'izihari uyu munsi wa none. Yego. Ngira ngo hari
hari nk'indirimbo wakoranye na Tom Close iracyafite amashusho meza hari iyingiyi wakoranye na Danny Nanone nayo urabona ko amashusho celebration nayo biracyagaragara neza ushobora kudusangiza kuri izo mvune ibintu utajya wibagirwa nka bingahe imvune z'abanzi arya niya Parkson niya yari ya Parkson ariko nyuma aza no guhuzamo n'abandi benshi batandukanye ni indirimbo baririmbye muri ya myaka kuko nyine imvune umuntu ari umuhanzi aririmba ikintu kimuriho imvune zari zihari ariko mpamya ko n'ubu barazifite ariko wenda ntago wabikompara yego ntago imvune buriya ushaka kuzikompara ikintu nibuka abahanzi bakira gihe bavunitse cyambere no gukrea ibintu bundi bushya gukundisha abantu muziki kuba ubu ngubu indirimbo isohoka ikarebwa n'abantu 200 ibihumbi 200 miliyoni ntago ari ibintu byabikozwe muri uyu mwaka ni imbaraga z'imyaka n'imyaka zagiye zikorwa ikintu cyambere navuga cyavunnye abahanzi ndaza no kugaruka no kucyamvunnye kuri njyewe ku giti cyanjye ni ugukundisha abantu muziki yego kundisha abantu muziki kuko hari n'umuntu wumvaga kuririmba akava uriya muntu yataye yabuze icyo akora cyangwa uriya biriya bintu nibyo yahisemo byo gukora gukundisha abantu muziki nicyo kintu cyambere cyari kigoye buriya abahanzi benshi banabikubwira bagiye baririmbira muri Petit Stade bakaririmbira ibutare ahari navuga icyicaro gikomeye cyane cy'umuziki kuko niho amaradiyo n'amastudio ya mbere buriya amenshi akomeye yatangiriye n'i Kigali yari ahari ariko n'ibutare navuga ko ariho hashyizemo imbaraga abantu gukunda umuziki urumva rero abahanzi benshi barabizi hari abaterwaga amacupa kuri scene hari abaterwaga inkweto hari ababwirwaga ibitutsi bibi hari abakubitwaga gukundisha abantu umuziki ni ikintu gikomeye cyane kuba abanyarwanda umuntu ubona w'imyaka 50 asigaye ashyiramo nka katapira akayibyina ni ikintu gikomeye twe ntabwo byari biri kuri ra rwego cyangwa izi ndirimbo zose nk'ubushyuhe kinyafu kumva abantu bose barazizi ntabwo rero ari ibintu byikoze ni ibintu byagiye imyaka n'imyaka abantu bagenda bumva ngo bari abantu bakora biriya bintu ni bande n'abo ngabo rero bari ku appreciatinga music abenshi bari bakiri nko muri kaminuza n'abo bajugunyaga izo nkweto n'abo bakubitaga abahanzi n'abo babateraga ibintu byinshi bibi so izo mvune nicyo wowe hari wagutera ukwita byabaye hari n'abadukubitaga cyangwa rimwe na rimwe umukumva umuntu aragututse uri kuri scene uri kuririmba byabaga so icyo kintu cyo gukundisha abantu muziki ni ikintu gikomeye cyane abahanzi bakuru bakoze ngira ngo n'abato bagakwiye kububahira kuko baritanze nyine bemeza abantu ko ibintu bishoboka gukorwa icyo ni kimwe ikindi navuga cyavunnye abantu cyane ni ubushobozi gutangira nta kintu abantu bari bafite byari ibintu byo guterateranya ubushobozi guhera ku bushobozi zeru ukazamuka ukagenda aho abantu bagenda bakubaka amastudio bakubaka amalebo agakomera bakagura amamodoka bakubaka amazu so urumva rero byavuye kure n'ubushobozi bwagiye bwikusanya so bwa mbere rero abahanzi ikintu cyitwa ubushobozi byarabagoye cyane so ariko ni byiza ko ubwo bushobozi bwabonetse nicyo ni ikintu cyo kwishimira ubwo iyo wabibayemo n'iyo uri muri iki gihe nkatwe twabibayemo umuntu arabyumva aranabibona ikindi navuga cyavunaga abantu cyane navuga cyavuganaga abantu ni imikorere y'indirimbo nta muhanzi itavuna abaproducteur bari bake bakora umuziki n'abanyamakuru nabo urumva nabo hari ukuntu bari sinzi ukuntu nabisobanura nabo bari bakoranaga n'abaproducteur bari bafite controle cyane rero kugira ngo ubone access kuri studio cyangwa ku munyamakuru runaka byari ibintu bikomeye kuko abanyamakuru akenshi ni nabo badesidaga ahantu umuntu akorera indirimbo iyo rero utabaga ufite support y'umwe n'umwe byabaga ari ibintu bigoye